Isiyabana. Hello, abantu mwese mukurikirana isi y'abana, aho muri hirya no hino ku isi, ndabasuhuje. Abana mwese aho muri, ndabahobeye cyane. Reka nizere ko mumeze neza. Nge muri kumva, ndi Axel Iradukunda. Uyu munsi rero, tugiye kwiga ku gikoresho cya Kinyarwanda, cyitwa urusyo. Ni igikoresho cyakoreshwaga kera mu gikorwa cyo gusya. Uyu munsi twasuye umuntu ugikoresha uburyo bwa Kinyarwanda mu gutunganya ifu yo gukoresha mu rugo. Reka turebe video tuze gusobanukirwa uko igikorwa cyo gusya gikorwa n'uko ibikoresho bakoresha biboneka. Ubu rero ugiye kutubwira ibikoresho wakoresheje urimo gusya amasaka. Ako kakwegereye ni agaki? Aka kanyegereye iyi ni ingasire. Ingasire ikorwa mu ki? Ingasire rero umuntu aragenda agashaka akabuye keza kameze neza mbega gateretse neza. Hanyuma noneho akaza akakagera ku rusyo akareba uko bishoboka nyine. Ubungubu yamaze kukareba neza agashyiraho akagira atya akabona akagenda neza ubwo agatoramo ingasire. Naho se urusyo rwo kugira ngo uruhite mumenye ko ruzaba urusyo rwiza ubigenza ute? Urusyo na rwo rero ukuntu nduhitamo kugira ngo ruzaba urusyo rwiza, ndagenda nkafata amabuye manini nkiyagura, namara kwegura nkareba ibuye rishashe neza noneho nkaritoramo urusyo. Ubwo rero nkaruzana nkashyiraho na yangasire, hanyuma nabona biberanye nyine, ubwo urusyo nkazashaka akantu nkarukoma nkaruringaniza. Ako kantu barukomesha ni agaki?
akantu barukomesha rero ufata akanyundo gatoya none ukaje genda ukubitaho buhoro buhoro kugira ngo utaza kurwangiza ngo rumanyuke ubundi ukagikomaho gucya hejuru naho kugira ngo bigende neza ushaka utubuye tudusarabwaye dususurutse ukatunyanya ndiko dukuba gucya ku rusyo hanyuma kudukubaho rero ukazana ka kanyundo ukagira gucya kuri ugenda ukomaho gutya uruvinganiza mbega hanyuma rero ukaringanira imbere akaba ariho ukora hanini ariko nyuma hano hajya amasaka ntabwo ukoma cyane ukunda kurukoma imbere hano kuko ingasiri yose ni ingasiri yo gucya gusya kwayo ni imbere ntabwo ari inyuma hanyuma hano aha amasaka naho ako kandi ntagaki karambitse ku rusyo nkakarambitse ku rusyo rero tukita umwanzuzo hanyuma rero noneho ufata agashinge keza ukagakata neza ukakaringaniza noneho ugasya wamara gusya ukaza kukamanuza ifu iri hirya no hino mu rusyo kugira ngo bigende neza kuko nta kindi kintu wakoresha ukoresheje nk'intoki urusyo ruranyerera ubundi yari ukoresheje aka gashinge kanzura neza kagatuma n'ifu yawe waseye itandura wamara kwanzura kugira gutyo ukanzura wamara kwanzura ukabwa nyuma y'urusyo ukaza imbere yarwo ugahumura akebo kugira ngo katajyamo ibintu by'amasaka noneho rero wajya kwanzura ukagabanya ifu ugukarero ifu ukayikura imbere y'urusyo iruko nayo ukayishyiraho kuyigena ndabona havuyemo agafu kameze neza rwose ubuse ubaye ufite ubukwe wabucyuza ku ifu wasereye ku rusyo ubwo ngubwo mbaye mfite ubukwe urabona ko nanzuriye muri kino kibo ubu rero kino kibo urabona ko ari kibo kinini uyu munsi nabonye umwanya mutoya wo gusya ariko ntabwo nyujuje ubundi nzashyiramo indi fu nsindagire yuziremo nimara kuzuramo nzane ikindi kibo nanone mbikore gutyo hanyuma noneho ninzagwiza ifu nyinshi ntangire ncanire ubundi igihe cyo gushigisha kigere nshigishe ubukwe bucyuze kandi koko ngo na kera ngo ibyuma bisya amasaka bitaraza niko mwabigenzaga yee niko twabigenzaga kubera guko twarasyaga tugasya tukuzuza ibyibo tukuzuza intimbiri rwose mbega guko tukabucyuza bugataha kuko wari umwuga w'umubyeyi agomba gukora cyangwa waba ushaka kugira ngo uganuze abandi babyeyi warasyaga ifu yamara kugwira ugacanira ugashigisha ubundi kiganye kigashya ubundi ukaganuza ano bose bakamwe murakoze rero ubwo ni mu bwizi ifu tuzaza natwe muduhe kumarwa yego rwose tuzabaho